Radio Ubumwe mu studio cy'umweru tariki 10 z'ukwezi kwa 11 mwaka 2024 tukaba tumanutse tuje muri studio za Radio Ubumwe tutakwimanukira tujya mu burasirazuba bwa Congo aho intambara hagati ya FRDC na koalisiyo bari kumwe ndetse na RDF M23 na AFC nanga intambara zikomeje mu karundura Banyarwanda banyarwandakazi nyuma yuko mumaze kubona ko ibintu maze guhindura isura kimo tubona intambara aho zikomeye cyane aho rwose muri nyuma yaho umuntu bita RDF M23 AFC nanga bafashe umwanzuro wo gutera muri za warikare batabitekerejeho neza cyane bakaba barimo bakubitwa ku buryo bukomeye cyane aho kugeza uno munsi rwose ku cyumweru ingabo nyinshi cyane za FRDC na koalisiyo ndetse n'iz'abarundi barimo kubyina insinzi kubera ikiboko barimo gukubita abahungu ba RDF M23 muri za Karembe na eneo za Pingaria mu by'ukuri bakaba bahashiriye kuko iki cyumweru cyose cyari gishize hafi bibiri intambara zimo zihabera ako bigaragara ko ari kwa kwihata kwa RDF M23 bakubitwa bagasubirayo mu gitondo bakagaruka bagakubitwa bakongera bagasubirayo bakongera bakajya mu yandi ma defense bagafatamo abandi bana bakagaruka ariko izi ntambara zimo zibera buri kare akaba ari ibintu bikomeye cyane mu by'ukuri aho twahoze tubona ko ingabo za Congo za FARDC ndetse na wazalendo bafatanyijwe ndetse n'ingabo z'Abarundi aho barimo kubyina insinzi bavuga bati Felix akazi waduhaye turimo turagakora neza cyane hariya muri za warika rero aho hari haje ubukana bwa RDF 23 bikaba byarasabye imbunda zikomeye cyane ndetse n'abasirikare bakomeye cyane ariko icyurusha ikindi za sikowe zikaba zongeye kugaruka mu kazi ibi byose byo byakomeje kugenda bishyira mukaga gakomeye cyane bariya bagabo ba RDF M23 na FC nanga hariya muri warikare bakubitwa ku buryo bukomeye cyane hagaraho nyine gusa muri masisi naho imico cy'umweru kagaragaye imirwano muri mushari mukoto aho naho wazalendo na fights bakomeje kugenda batanga isomo rikomeye cyane kuri abahungu ba RDF M23 muri rubero naho bakaba bakomeje kugenda bakubitwa cyane aho hari igisirikare cya FARDC ndetse gikubiswe ingabo mu bitugu n'ingabo z'u Burundi aho naho barimo kugenda batanga isomo rikomeye cyane bikaba bimaze kugenda bigaragara ko mu by'ukuri ingabo za RDF 23 AFC nanga bakomeje kugenda bapanwa akarere k'imirwano ariko ari nako rafite mu zigenda zibagora aho abo bose bagiye yose barimo bagende bahura n'ibibazo bikomeye cyane ku buryo harimo tumwe tubona ko muri za rubero harimo barimo gukubitwa bo bashaka kugira ngo bagaruke kuri kote ya rucuro ari niwe twakomeje kugenda tureba muri warikare aho bakubiswe rwose kimwe bakomeje gukubitwa cyane mu gipimo cyo hejuru bagendesha bapfusha abasirikare benshi cyane ibikoresho byinshi cyane babonye ko abazalendo barimo kugenda bashopinga intwaro zikomeye cyane za RDF biri mukomeza mugenda kuva ku wa kane ku wa gatanu naho hakaba haraje kuboneka urundi rugamba rwari kuri kote Nyiragongo kote Nyiragongo naho hakaba hari urugamba rukomeye cyane aho bakurikiranye hariya za Kibumba rwose RDF 23 bakubiswe ku gipimo cyo hejuru ndetse bakaba kubita basa n'aberekeza kuri kote ya Rucuro abarimo kwibona bari hariya kuri za Kanyamahoro aho FARDC yari isanzwe yikambitse naho RDF 23 bakaba bari hari hafi ku mabere y'inkoko ariko iyo misozi bakaba baragiye bakubitwa bugana ko bo barimo noneho kuhunga cyangwa aba withdrawinga basubira kuri kote ya Rucuro ibi byose mu by'ukuri ni intambara tugenda tureba ko FARDC kuri
rinye de fro cyangwa kuri zone za komba uko arenye aho turimo kubona axe nyiragongo berekanye ino minsi bitari byoroheye RDF 23 hano hano za kibumba ndetse rubero bakaba barimo kubipimo cyo hejuru cyane wagaruka kuri kote rucuro nawo ntabwo arimo kora cyane kubera ko twakomeje kureba ko rwose abazarendo barimo gukora ama operasiyo berekeza ahantu bita kitagoma abantu bazi urucuru barimo barahabona ukabona ko mu by'ukuri rero yaba FRDC y'abazarendo ndetse na koalisiyo barimo kugenda bakora ama operasiyo kuri axe enye zose aho mu by'ukuri barimo shushubikanya ndetse bakaba barimo bakubita RDF M23 AFC nanga mu buryo twakwita ko buri strategique aho babatakiye kuri axe zose kwa renye hose babakubita ku buryo ntawo gutabara undi aka kanya kawe n'umwe bigenda bigaragara ko mu by'ukuri byakomeye kandi iki kintu kizabibabwira ko RDF M23 AFC nanga bakubiswe niyo mubonye bwa butangazo bwa ministere y'amahanga ya Amerika secrétaire waho umuvugizi wa secrétaire d'Italia asohora itangazo avuga ngo rwose biyamye u Rwanda ngo rugomba kuvana ingabo muri Congo rukavanamo bya bibunda n'ibimodoka by'ubwirinzi bajyanye yongo mu maguru mashya ibiki byose ariko akenshi na kenshi muzanye mubona ko arya amatangazo ya Amerika asohoka iyo FARDC yatangiye offensive barimo batanga isomo rya gisirikare ikomeye cyane kuri abahungu ba Paul Kagame ibi byose ukabona ko mu by'ukuri buri gihe Amerika iza gusaba ibintu bya seserofe iyo FARDC iri mu bihe byiza byo kwirwanaho irimo ishushubikanya bari abahungu ba Paul Kagame ibi nibyo turimo tureba mu by'ukuri tuvuga tuti mu by'ukuri kubera iki badasaba batabivuga mbere gihe bakabivuga ari uko FARDC ikoza contre-attaque none itangiye guhana ku buryo bukomeye cyane kariko nibyo mu biro byagaragaye mu ngufu zimo ziri hariya wari kare bakaba barakubise RDF 23 ku gipimo cyo hejuru abana ba Rwanda kugenda bagwa ari mpamvu nkumya buri munsi kuvuga ngo banyarwanda banyarwanda kazi muraho muracecetse ariko ibintu birakomeye ibyo abagabo banyu cyangwa abana banyu basaza banyu bamuna banyu barimo babonera hariya mu butaka bwa Congo ni ibintu bikomeye cyane kuko nta winjiye uzagaruka ibintu birimo biragaragara cyane ingufu zihariya ndetse mwarabibonye ubwo bagirageje gushaka kongera kwataka muri sake ejo bundi ko n'ubundi basanzwe urukuta rukomeye rurimo na za Sadeke akaba yatuma tugira tubona ko FARDC igarukanye ubukana bukomeye cyane barimo guhana bihanukiriye ariko ukabona ko Amerika ishaka kugira ngo izane ikintu cya seserofe nkeka ko FARDC sinzi izongera kubahiza seserofe kubera ko igihe cyose FARDC irimo ikubita RDF 23 mubona ko aribwo haza utuntu tw'imishyikirano ngo u Rwanda he hose ngo Abanyamerika ngo ibiki byose ariko nkeka ko birimo bigenda bijya kwiherezwa aho nkeka ko FARDC igomba kumenya ko igomba kurwanya ino ntambara ikayitsinda se cyangwa ikayitsindwa cyo kwitsindwa byo ntabwo irimo mbonamo kubera ko tuzi ikiguzi gikomeye abana b'abanyarwanda barimo kugira nkunda kuvuga ngo igihugu cyagize ibyago kigira abajenerali b'ibigwari kigira abajenerali bakawadi kigira abakorone b'ibigwari kigira abakorone bakawadi aho bagumya kujya mu izi ntambara babizi neza ko bazazitsindwa banyarwanda kazi mwabonye ko umuntu azicyumweru umuntu bita chef d'état major ariwe Mubaraka Muganga yatangije kampanye yo gutanga amaraso abazi by'intambara biragaragaza ko bafite inkomere nyinshi cyane zikeneye amaraso kandi barimo no kwitegura intambara zikomeye mu minsi iri imbere bazakenera amaraso ku rugamba buriya kubera gukomereka abantu babura amaraso noneho bigasaba amaraso menshi cyane ibi rero ukabona ko mu by'ukuri yatangije bishobora kuba bigaragara ko bafite inkomere nyinshi cyane kandi baniteguye izindi inkomere nyinshi cyane zizakenera amaraso banyarwanda banyarwanda kuzi hari ubwo n'amawe ya Congo Paul Kagame ashaka kugeza kuri ba imperialiste b'abanyaburayi n'abandi bose bakorana cyangwa mukeka ko ibibera muri Congo nta ngaruka bizabagira imyaka ibiri irashize ariko igipimo abahana b'abanyarwanda barimo bapfiraho aho turimo tugenda tugira amakuru ava mu miryango yabo
ibyo ni byinshi cyane tujya tubona abapfakazi abantu barimo gupfaka bakiri batoya abana b'abagudamu basuriye tunabaretona ibi byose ako kare twabwiye tujya tuti ibi byose bana abanyarwanda barimo barapfa kubera umuntu bita Paul Kagame yahisemo kubamo tipo we agakurira aba imperialiste kugira ngo bakomeze kwiba imitungo ya Congo bakoresheje abana b'abanyarwanda nk'ibicuruzwa aho tuvuga ko babaye amasonera ariko mu byukuri batazi ibyo barimo Banyarwanda banyarwanda kazi munda kubiva mu nyuma y'ibi byose Paul Kagame na FPF ufitanye urubanza badepite basenateri mukomeza guceceka nyuma y'ibi byose ufitanye urubanza kandi intambara turabizi neza ko Paul Kagame akayikomezamo izamusanga I Kigali nivo turimo kurebaho FRDC iki cyumweru kubisemo RDF 23 AFC nanga igipimo bakubitiyeho abafise barimo kugwa mu izi ntambara biteye ubwoba inkomere zuruzuye izo nizo bashobora gutwara mirambo yo hariyo badashobora gutwara murabizi abatazongira babona n'abantu babo ariko ibyo zikaba ibibazo bikomeye tuvuga tuti kubera iki umuntu bita Paul Kagame na click y'ibisambo bafatanyije baya bakabareba ba Black Muganga kuko nibo barya kwa amafaranga bahabwa n'aba imperialiste abandi bo bahembwa nangahe kaporali mu gisirikare cy'u Rwanda yembwa ngahe agira kuri account niwe nka 33 byonyine gusa ariko barimo barabaturikiriza muri Congo batwikira muri Congo zasikoye izongiye kugaruka mutekereze mu minsi iri imbere nihajya mu kirere indege umunani nihajya zasikoye umunani bizagenda gute za mwanya zizamuka 10-12 bizagenda gute turimo turareba igipimo RDF M23 barakubiswe baragendesheje kandi birimo birabera muri axe zose z'urugamba banyarwanda banyarwanda twongere tubabwire ibi bintu mubona ibi mwabonye bano bavugize ba 23 bivugisha ngo iki n'ibiki n'ibiki barimo barakubitwa ku gipimo cyo hejuru kandi bamwe baragenda bagotagota ku buryo mu minsi iri imbere axe enye zose z'urugamba nta uzaba utabara undi buri wese azaba arwana yirwanaho abyo twabonye hariya muri warikare aho bakubise bakubona skoyi ihatungutse imbunda bakajugunya hasi bakiruka mu mashyamba abandi bakitanga ibi byose twarabirebye kandi na bado nta kiraba banyarwanda intambara nakomeje kujya nyibabwira kuri radio mbabwira ngo mwita Paul Kagame ushobora kuba ufite gahunda yo kuzasiga abasore bose mu Rwanda bamarishije ariko ikigaragara cyo kuki yifuza kugira ngo intambara izagire mu Rwanda nta gihe abantu batamusabye ariko ibi byose tuzagaya abanyarwanda kongiye tugaye abantu muri diaspora bakomeje guceceka abana ba rubanda barimo kubabagira muri Congo bakomeze guceceka abazarendo bagumya gufixinga abo bana b'abanyarwanda bagenda kwibira umuntu bita Paul Kagame bakomeje gusimisha ba imperialiste na za multi corporation companies bafatanyije kandi ibi byose bizagira ingaruka ibi byose harabazabibazwa banyarwanda timo turebona uko ibintu bimeze iyo nubakomeza gutya twavuga ngo ingoma ya Paul Kagame yonyine ubwayo intambara yitangirije nizayirangiza kandi igipimo turimo kureho cy'intambara ubukana bwa FARDC na wazalendo n'ibikoresho bafite birimo biragaragara ko uretse ubwiyahuzi bwa RDF M23 no kuheza abana ba rubanda ngo songa mbere mpaka warikare mpaka Kisangani songa mbere wati ariko ibi byose n'utubare bakoresheje mu Rwanda kera ntabwo bigikora kuko bigaragara ko FARDC nayo imaze kugera ku gipimo cy'igisirikare gikomeye cyane aho turimo kubona ko l'apport de force hagati ya RDF M23 ndetse na FARDC na koalisiyo ntaho bigihuriye kandi nubwo tubona ko amerika ikomeje kugenda ibuza FARDC kudakoresha ibikoresho ifite kuko aka kanya abanyagonyago na kazi kunyuye tubabwire ngo FARDC ibikoresho yibitseho irashobora gushwanya gusa Kigali mu gihe gito cyane ntibabone Amerika cya Komite Nasiyonali ikomeza kugenda isaba yinginga afashe ngo ibintu byo gutera bivemo ariko abanyarwanda ibintu Paul Kagame ashaka munsi byatugezeho buri munyarwanda wese azishyura kuri ino fagitire ko ntawe utagiriwe mu kiriya gihugu akaba bose bahisemo birwa bacecetse ahubwo basherishinga umunyagitugu na kiriki bafatanyije bano muri diaspora mucecetse ikibi kiza mukireba tuzababwira ngo muri ibigwari kandi igihe kizagira bamwe muri mihari byo muzabazwa kuri ama bafatanya gukorwa tuya ko mutigize mwamagana ari abantu bafunzwe bazira ko ngo ntacyo bakoze muri jenoside n'abagumya guceceka babizi kandi babibona ko ikibi kiza bagaceceka nkeka ko ari igihe kizagira bakigaya banyarwanda lere grave
ibi birakomeye intambara imirazire kandi umunyagitugu akabona bikomeye wazifatira indege n'umuryango bigendere muri za Qatar cyangwa za Dubai mwebwe muri inyuma y'umunyagitugu nimwe muzishyura inka ya nyangara mutazi naho bayiririye banyarwanda mucane ku maso ntore ntore kazi mukomeze nababwira iki aki intambara aherekeza turahabona kandi mu gihe gitoya kigaragara cyo nuko bita Paul Kagame n'ubushotoranyi bwiwe ugiye gushyirwaho iherezo nta byinshi mbabwira reka mbabwire nti wari kare RDF 23 mu marira akomeye cyane nyiragongo kuwa kane kuwa gatanu bari mu marira akomeye cyane rubero bari mu marira akomeye cyane rucuro naho wazarendo berekeza hariya bita za kitagoma ibi byose turimo turabireba muri ya gahunda ya FRDC na coalition na SADC aho bagomba kuzagenda bagotagota ibirindiro bya RDF 23 umunsi nyirizina akazajya kugira mu by'ukuri nta gisigaye abanyarwanda aba ni abanyarwanda barimo gupfa abadepite barabacecetse ni abanyarwanda barimo gupfa abasenateri barabacecetse ni abanyarwanda barimo gupfa ba jenerali baracecetse kubera ko nta sande wa kabiri urimo nta cyomoro wa Kagame urimo n'abana ba rubanda bagomba kujya kubagirwa muri Congo kugira ngo Paul Kagame abone uko ashimisha ba imperialiste bya bisambo bya bicanyi bakomeza kujujubya Afrika banyarwanda mukomere icyo nababwira cyo nuko amakuru ni meza kandi arakomeye nuko intambara ya Paul Kagame yatangije cyanze bikunze aho yatangira bizasubira kandi bidasubirwaho Paul Kagame intambara ni ya nyuma arwanye narababwiye ngo buri mu generali wese agira intambara nyuma arwana yayitsinda akabaje mu marishari yayitsinda agapfukamira uwo bari bahanganye ahubwo tubizi Paul Kagame ni ikigwari ntabwo yabikora ba generali kadiriye ba majoro ba koronel iminsi koningwe kandi mu mwijuru tube ikinonko ugira ngo imvura ntizagwa muhame hamwe rero intambara mwatangije ngumani baragarutse kimo turabireba mu by'ukuri kandi tumwe tubwira muri opposition mushyiremo agatege mukomeze mu diplomasi kuko urugamba turugereje kure umunyagitugu yavuze ngo ntazigera ashyikirana na opposition nyarwanda ngo binyuze hehe ngo bigenze gute icyo atamenye nuko imbaraga z'Imana zishobora kuturuka hariho hose akazajya kwirotruva dufite izo za skoyi cyangwa za kibyose erega Kagame ajya yirengagiza aho muri 90 ya shopingiraga intwaro ntabwo amazine yafunze keretse niba yibeshya ko byakundaga kuri we ku bandi bidakunda nibyo nkunzi zavuze ngo kuba bidakunda none ejo bizaba bikunda nibahame hamwe icyo twamenyesha nuko abanyarwanda mwitonde bantu bazishura mu bwicanyi kuko turabizi ibyo FPR imipanga ariko bashobora kutazabona umwanya w'intambara turimo turebiza mu by'ukuri ntiboroheye abaje abana ba rubanda barimo gutikirira muri ya misozi ya Congo bajya kurwanira mwene Rutagambwa ngo arusheho kwigwizaho imitungo na ba imperialiste abandi barwanira ngo excellency nababwira ngo rero muri ibigwari ba generali ba koloneli mukomeza kumvira oda z'umuntu ushaka kuboreka kandi ibi byose muzabibazwa murakoze rero nongere mbisubiremo nyuma y'ibi byose Paul Kagame na RDF Paul Kagame na FPR dufitanye urubanza ntore ntore kazi muceceke umunsi uzagera nk'ibisanzwe mwe kumwe nanjye François Mutuyemungu ku buyobozi bwa radiyo Ubumwe mujye mwe gukora subscribe like and share kandi no gusiga komantari kandi abo turi kumwe mu rugamba aho mwaba muri mu mashyaka ya politike cyangwa muri muri za sosiyete sivile muhaguruke mushyiremo akabaraga kubera yuko turimo bihe bya nyuma byo kugamburuza umunyagitugu wigize akarakagiye mu karere ariko ibi byose yigiraga tukaba tugiye kubishyira akadomo cyane cyane ko Imana turi kumwe nayo murakoze. Dukeneye amahoro mu bantu dukeneye amahoro muri Afurika kwi
isi yose tuchene ya mahoro tuchene ya mahoro.